Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amasomo n'inyigisho byo ku itariki ya 15 Kanama, umunsi mukuru wa Bikira Mariya ajyanwe mu ijuru, Assomption. Isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'ibyahishuriwe Yohana Intumwa, umutwe wa 11 umurongo wa 19 n'umutwe wa 12 kuva ku murongo wa mbere kugeza ku wa 6 n'umurongo wa 10. Isomo rya kabiri turarisanga mu ibaruwa ya mbere Pawulo Mutagatifu yandikiye Abanyakorinti, umutwe wa 15 kuva ku murongo wa 20 kugeza ku wa 26. Ivanjiri yanditswe na Luka, umutwe wa mbere kuva ku murongo wa 39 kugeza ku wa 56. Isomo ryo mu gitabo cy'ibyahishuriwe Yohana Intumwa. Nuko ingoro y'Imana yo mu ijuru irakinguka, n'ubushyinguro bw'isezerano bugaragarira mu ngoro yayo. Ikimenyetso gikomeye kigaragara mu ijuru. Yari umugore wisesuye izuba, ukwezi kuri munsi y'ibirenge bye, naho ku mutwe atamirije ikamba ry'inyenyeri 12. Yari atwite kandi ariho atakishwa n'ibise n'imibabaro yiramukwa. Nuko ikimenyetso kigaragara mu ijuru. Cyari ikiyoka nyamunini kandi gitukura nk'umuriro, kikagira imitwe 7 n'amahembe 10 n'amakamba 7 kuri iyo mitwe uko ari 7. Umurizo wacyo usakuma igice cya 3 cy'inyenyeri, uzihananturira ku isi. Icyo kiyoka rero gihagarara imbere y'uwo mugore wari wegereje kubyara, kugira ngo giconshomere umwana ukivuka. Nuko abyara umwana w'umuhungu ugomba kugenga amahanga yose n'inkoni y'icyuma. Maze uwo mwana we ajyanwa ku Mana no ku ntebe yayo y'ubwami. Hanyuma umugore ahungira mu butayu, aho Imana yamutegurije umwanya. Hanyuma numva ijwi riranguruye rituruka mu ijuru, riti ngiki igihe cy'ubucunguzi kirageze, igihe cy'ububasha n'ubwami by'Imana yacu, n'ubutegetsi bwa Kristo wayo. Iryo ni ijambo ry'Imana. Isomo ryo mu ibaruwa ya mbere Pawulo Mutagatifu yandikiye Abanyakorinti. Bavandimwe, Kristo yazutse koko mu bapfuye, abumuzuka mbere mu bapfuye bose. Nk'uko kandi urupfu rwakuruwe n'umuntu umwe, ni nako izuka ry'abapfuye ryazanywe n'umuntu umwe. Kimwe n'uko bose boramye bitewe na Adamu, ni nako bose bazasubizwa ubugingo biturutse kuri Kristo, nyamara buri wese mu rwego rwe. Uw'ibanze ni Kristo, nyuma hateho abamuyobotse igihe azazira. Nuko byose bizarangire igihe azegurira ubwami Imana se, amaze gusenyagura icyitwa ubuhangange, ubutegetsi n'ububasha cyose. Kuko agomba kwima ingoma, kugeza ko azashyira abanzi be bose munsi y'ibirenge bye. Umwanzi w'imperuka uzarimburwa ni urupfu, kuko byanditswe ngo byose yabishyize munsi y'ibirenge bye. Iryo ni ijambo ry'Imana. Amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Luka. Muri iyo minsi Mariya yarahagurutse agenda yihuta, ajya mu misozi miremire mu mujyi wa Yuda, agera kwa Zakariya aramutsa Elizabeti. Nuko Elizabeti yumvise indamutso ya Mariya, umwana atwite yisimbiza mu nda, maze Elizabeti yuzura Roho Mutagatifu. Arangurura ijwi ati wahebuje abagore bose umugisha, n'umwana utwite arasingizwa.
mbikesha iki kugira ngo nyina w'umutegetsi wanjye angenderere? Dore mbaye nyumva indamutso yawe, umwana yisimbizanya ibyishimo mu nda yanjye. Urahirwa wowe wemeye ko ibyo watumweho na Nyagasani bizaba. Nuko Mariya nawe aravuga ati, umutima wanjye urasingiza Nyagasani, kandi uhimbajwe n'Imana umukiza wanjye, kuko yibutse umuja we utavugwaga. Rwose kuva ubu amasekuruza yose azanyita umuhire. Ushobora byose yankoreye ibitangaza, izina rye ni ritagatifu. Impuhwe ze zisesekarizwa abamutinya bo mu bihe byose. Yagaragaje ububasha bw'amaboko ye, atatanya abantu birata. Yahanantuye abakomeye abakura ku ntebe zabo, maze akuza ab'intamenyekana. Abashonji yabagwirije ibintu, abakungu abasezerera amara masa. Yagobotse Isiraheli umugaragu we, bityo yibuka impuhwe ze, nk'uko yari yarabibwiye abakurambere bacu, abigirira Aburahamu n'urubyaro rwe iteka. Mariya yamaranye na Elizabeti nk'amezi 3 abona gutaha. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Tariki ya 15 Kanama duhimbaza umunsi mukuru wa Bikira Mariya ajyanwa mu ijuru. Igitabo cy'ibyahishuriwe Yohana Intumwa kitubwira ko ikimenyetso cyagaragaye mu ijuru, umugore ubengerana ikuzo. Icyo kimenyetso si ikindi ni Mariya ubengerana ikuzo iruhande rwa Jambo. Uyu munsi duhimbaza ushingiye ku ruhererekane rw'icyubahiro abakristo ba mbere bahaye Mariya, kuko nk'uko tubivuga mu masengesho y'uyu munsi, uwabyaye Jambo dukesha ubugingo si we wari gushengukira mu mva. Ntabwo ari amarangamutima rero cyangwa ibyifuzo byacu abashagara Mariya, ahubwo ni ihame rikomeye riduha natwe icyizere cyo kuzasangira nawe ikuzo mu ijuru. Mariya yagize ingabire yo gusamwa nta cyaha cy'inkomoko, kuko rero ateguriwe kuzaba nyina wa Jambo. Iyo ngabire yatumye yakira Jambo, yakira ijambo marayika amuzaniye. Guhera ubwo Mariya atubera urugero mu kwemera no kwakira ugushaka kw'Imana. Guhera mu bukwe bw'i Kana kugeza ku giti cy'umusaraba, Mariya adufasha kumenya neza agaciro kacu mu mugambi w'Imana no kuducungura. Gutakambira abandi, abageni b'i Kana ngo batabura divayi, kugeza Kristo amuduhayeho umubyeyi, ndetse n'inshuro nyinshi yagiye asura abakristo ku isi. Ibi byose bigaragaza isura yagombye kuranga abakristo na Kiliziya. Kiliziya itakambira bose, Kiliziya izirikana ijambo ry'Imana, Kiliziya ikurikira Yezu, Kiliziya itagira inenge, kuko yatagatifujwe n'amaraso ya ntama kandi ikayoborwa na Roho Mutagatifu. Kiliziya iganje hamwe na Kristo, kuko ari we mutwe n'umutware wayo. Ijyanwa mu ijuru rya Bikira Mariya rero ni umunsi wacu abemera, kuko dusangira n'umubyeyi wacu ikuzo yambitswe mu ijuru. Bikira Mariya ashushanya icyo Kiliziya ndetse na buri mukristo agomba kuba. Agomba kuba ikimenyetso kibengerana mu ijuru. Turahimbaza ikuzo ry'Imana. Ni Imana turamya ubwayo, kuko ariyo bwiza bubengerana. Kuri uyu munsi wa Assomption, hamwe na Bikira Mariya turahanika tugira tuti, Uhoraho yatugiriye ibintu by'agatangaza, izina rye ni ritagatifu, kandi amahanga yose azahora amusingiza.
urahirwa Mariya, wowe wemeye ko ibyo watumweho na marayika bizuzuzwa, none ukaba uganje mu ijuru hamwe na Kristo umwana wawe. Ni koko ntibyari gushoboka ko uyibarutse nyir'ubuzima yashangurwa n'urupfu, kandi natwe abamuyobotse hirya y'ubu buzima tuzagororerwa ikuzo ry'ubugingo bw'iteka hamwe nawe. Bikira Mariya mwamikazi, udusabire kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Mwari kumwe na Padiri Janvier, nkaba mbifuriza umunsi mukuru mwiza wa Assomption, naho ubutaha.